dayimoni rekura, va muri aya maboko, va muri ibi biganza, sohoka muri umutima, ndagutegetse fire. Gukorera Imana ubu tugeze mu gihe cyo nimugoroba, turi gukora nimugoroba. Ntabwo abantu badukurikiye dukorera Imana tugifite uburyo dukorera Imana kuko tugeze mu gihe cya nimugoroba, tugwize imirimo izaduherekeza tugeze mu gihugu cyo mu ijuru, kuko naje kumenya neza ko tuzaherekezwa n'imirimo twakoze, kandi imirimo yacu ya nyuma izahesha agaciro imirimo yawe ya mbere. Birashoboka ko waba warakoreye Imana ukaza kubivamo, cyangwa ukagira intege nkeya, ya mirimo yawe ikibagirana. Imirimo yawe uri bukora ubu ngubu iraha agaciro ya mirimo yawe ya mbere, irongera yikangure, kandi Imana irongera ikuzure, ube muzima wongere kubaho. Amen. Aha, pasiteri rero arakoze cyane, aragira ati dukorera Imana tugifite uburyo, kandi koko ibyo avuga ni ukuri, kubera ko ingoma y'Imana ikeneye abakozi benshi. Mureke tuyagure tugifite imbaraga, tugifite amaboko, kandi Imana izaduha umugisha. Reka ngushimire warukurikiye Mario Media, nkubwira ngo niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ibiganiro twabateguriye bikomeze bikugereho uko bwije nuko bukeye. Kandi nanjye nkubwira ngo wakoze kubana natwe, wakoze kuduherekeza twagera Musenyi, turakugira ngo tukubwire ngo Imana iguha umugisha kandi isubize umwanya wawe aho wavuye. Ngira ngo nkubwire kandi ngo hano ni Musenyi, hano ni nko mu rugo, tubasura uko bwije nuko bukeye. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi, jya munsi wandike comment kugira ngo tumenye aho ibintu byacu bigeze, kandi tukubwira ngo Imana iguhe umugisha uko byagenda kose. Icyo wakoze ntago kizapfa ubusa. Murakoze cyane. Nari Mario nk'ibisanzwe, musigara amahoro. Agomba kubaho witwa n'ubu witwa Mutoni, irindi iraguha se ikintu urwaye, wumva bimeze gute mu buzima bwawe? Aravuye ngo nta kibazo afite. None sazi ikibazo afite nyine, kuri we nta kibazo afite, ibintu byose ari kubona ari amahoro. Ariko haleluya, ndumva databwira ko agomba kuyungurura ibitekerezo bye, ubwenge bwe bukaba buzima. Iyo mazina ye koko subira inyuma, iyo mazina ye Imana ishimwe arakibuka n'izina rye. Uyu muntu bamujyanye ahantu kure cyane, uyu muntu bamujyanye ahantu kure, nubwo mumubona gutya ntabwo ari buraho. Batwaye ibitekerezo bye, bamugize umusazi ku musozi. Ejo mwari kuzahura nawe yambaye ubusa, dore ko umwuka w'Imana ari no kumishura ko umunsi yataye imyenda. Nagira ngo mbabwire ngo data utari uko abigenzura aha hantu, agomba kubohora uyu muntu agakira mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Uyu mwuka w'ibisazi ndawutwitse fire, rekura katika jina la Yesu. Dayimoni reka ubu buzima, uyu mwuka w'ubusazi ndawutwitse, vamo, irukanka, genda, dayimoni hunga, wambaraga mwesha, soka muri ubuzima, soka mureba, uburenyana ndagutwika, urabura ibitega ndagutwika, ibyo wakoze byose ndabitwitse mu izina rya Yesu. Ndumva umwuka w'Imana ambwira ngo yaramuririmbye, yararirimbye. Uyu mwana yaririmbaga ku ntebe y'imbere mu rusengero, iyo bita ni soprano. Uyu mwana ari umuririmbyi, ariko ubu namubwiye ngo atere n'ikorasi ntiyabishobora. Murumva imbaraga z'abadayimoni, ariko dufite Imana ishobora bingahe byose. Bana nyir'ingabo, ibuka uyu mwana ari imbere yawe akuririmbira, ibuka atera amakorasi. Seke bono tredezisi yakoze imirimo myinshi mu itorero. Ndamusengeye mu izina rya Yesu. Mana nyir'ingabo, dore aho yakoraga umurimo
havuzwe amagambo menshi kuri uyu mubayeho ari ibyaha bye, ariko ntabwo ari ibyaha bye byamugize gutya. Ibi yabigizwe n'umubi. Umubi yanyuze ku buzima bwe, umubi yangije ubuzima bwe, umunyabibi yamunyuzeho, ariko ijambo ryawe ryarambwiye ko ritebye abanyabibi ku buzima bw'abakwemera. Ndasenze mu izina rya Yesu, nirukanye uyu munyabibi waciye kuri ubu buzima. Ibuka uburyo yakoze umurimo wawe, ibuka uburyo yari umuririmbyi. Ndahamagara ubwenge bwe nibuze, ndahamagara ubwenge bwe nibuze, ndahamagara ubwenge bwe nibuze. Rambura amaboko yawe, ndategeka amaboko yawe yarambura. Dayimoni rekura, dayimoni rekura, va muri aya maboko, va muri ibi biganza, sohoka muri umutima. Ndagutegetse faya, rekura. Ndakura saa musasi rufaya, dayimoni uramuvamo, dayimoni uramurekura, dayimoni uramuhunga. Sohoka mu nda ye, sohoka katika jina la Yesu. Ndabona ibyo wakoze ari byinshi, ndabona warangije ubuzima bwe. Ndagutegetse hunga, ndagutegetse muvemo, ndagutegetse murekure. Sohoka, rekura, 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 muvemo, dayimoni muvemo, dayimoni murekure. Umaze umwaka n'amezi 2 muri ubu buzima. Uyu muntu umutwaza igitugu, uyu muntu umutwara nka telekomande, uyu muntu umuyobora uko wishakiye, ubwenge bwe baramutwaye. Reba ukuntu angana Kristo, mbere yo kumutegura baramutegura kandi yakwiteguye. Bamupangira umwenda wo kwambara yakawitekerereje, bamutegesha igitambaro akacyitegesheje. Izi ni imbaraga zamugize gutya, ariko kizabitegeko. Nyabingi murekure, bitega murekure, mahembe murekure. Ibyo mwatereje umwana byose mumuvemo. Neba muramuvamo, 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 muramurekura. Fire! Sohoka! Dayimoni sohoka, va muri ubu buzima, va mu jeni, va mu jeni. Uramuvamo, uramuvamo, uramurekura, urarekura ubwenge. Ndahamagara ibitekerezo by'umwana nibize, ndahamagara ibitekerezo bye nibize. Wamuka w'ibisazi, ndagutwitse hunga. Wamuka wa nyabingi, ndagutwitse hunga. Wamuka w'ibitega, rekura. Sohoka, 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 sohoka. Muvemo, muvemo. Rekura katika jina la Yesu. Rekura umwana w'Imana, rekura umwana w'Imana. Uyu ntabwo wamwica, uyu ntabwo wamushobora. Hari imirimo myinshi yakoze mu izina rya Yesu Kristo. Iyo mirimo niyo ugomba kwibuka, ukamurengera, ukamutabara. Ndagushimiye kumurengeye, ndagushimiye kumukijije, ndagushimiye kumutabaye, ndagushimiye ko imbaraga zihunze, umwuka wari umugose, umwuka wari umuteye. Urahiye, dayimoni urahiye, dayimoni urahiye, dayimoni urahiye. Sohoka muri amatwi mureba. Rekura, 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 rekura. Vamos! Vamos! Sohoka! Vamos! Sohoka! Vamos! Sohoka! Rekura ubwenge bwe bose. Ndahamagara ubwenge bwe, ndahamagara ubwenge bwe bugaruke, busubire ku murongo. Wamuka muri we, wamutwaye ubwenge, waramunanishe. Ndagutwitse none aha ngaha. Sohoka mwana w'Imana, zamura ibiganza byawe ushyire hejuru. Niba ukize sira muri aya magambo, vuga ngo Mwami Yesu. Vuga cyane ngo Mwami Yesu. Vuga cyane ngo Mwami Yesu. Ndagushimiye ko kumbohoye, urangijije. Ndakije rwose, ndakize rwose. Maze igihe kinini ndi ahantu ntazi, ndi mu kaga, ubwenge bwaragiye. Ndagushimiye ko ubugaruye, ndagushimiye ko umbohoye, ndagushimiye ko unkijije, ndagushimiye ko umpaye amahoro. Uhereye nonaha ndakize, mbaye umuntu muzima, ndabohotse, ndabohotse. Amen. Tera haleluya. Hallelujah. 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 Mumwikiriza haleluya. Mumwikiriza amen.
uzi gusoma uzi gusoma nawe dusomere hari ijambo ufite wadusomera uzi ngaho dusomere aha hantu dusomere kuri aha mwanditse ndahita dusomere soma guhera ku bice 6 bwo mu murongo wa 6. Kubwo kunyaga k'umunyamubabaro, kubwo gusuza umutima k'umukene, nonaha ndahaguruka ni ko Uwiteka avuga. Uwo mucurira ingoni. Komera Imana amashyi menshi. Zamura ibiganza ukomera Imana amashyi menshi cyane. Imana yakira gukiza. Mwashobora gute kumva ko umuntu umaze umwaka n'amezi 2 arwaye indwara mu mutwe agomba gusoma? Ibyo birumvikana, birashoboka. Yasomaga, yarazi gusoma, nyine yarakibishobora. Vuga ngo Imana yamukije. Vuga cyane ngo Imana yamukije. Uhereye none ahangaha Imana y'amahoro irakurengeye, iguhaye ubutsinzi, iragukijije, iragutabaye, irakurengeye, igushyize mu mahoro. Ugiye gutangira gukora ibyo utashoboraga gukora. Utandukanye n'iyi ndwara, ntabwo uzakugarukaho ukundi. Hari amaraso yose akurengeye. Hataseke pepe notre désesire, laisse notara benota, le tutara notre désesire, melote pavorotai. Imana irakurengeye, Imana iragutabaye, Imana iragutabaye. Vuga ngo amen. Vuga cyane amen. Amen. Vuga cyane amen. Ongera amen cyane. Amen. Urumva bimeze bite? Imana yakubohoye. Vuga ngo Imana irambohoye. Vuga cyane ngo Imana irambohoye. Vuga cyane ngo ntandukanye n'abarozi, ntandukanye n'imbaraga z'umwijima. Ninje mu mucyo w'amaraso ya Yesu. Mbaye ubuzima uhereye nonaha. Ngiye gukorera Imana, ndetse nayikora mu rwego rudasanzwe. Nsuye muri korali. Satani yararantwaje igitugu, ariko ndamucitse. Amaraso ya Yesu arambohoye. Komerera amashyi Imana.